Murakoze, nitwa Ntankunda Mbabazi Frida, ntuye mu cya kabiri hitwa kuri drone. Yoga ifasha kugorora ingingo z'umuntu, ni igice kimwe na acrobat. Ni ibintu nyine byo kwigorora kugira ngo ugire imbaraga, ntunagire ibintu bya stress cyane. Iyo uyikora ufata umwanya ukirengagiza ibintu byose, ubundi ugafata umwanya urimo ukaha agaciro, ntibikubangamire nyine cyane, kandi bigufasha no kwigorora ukagorora uturamu. Ibyo navutse ngororotse, gusa nyine hari n'utundi nagiye niyongeraho naratumurika ku muyuki abandi batanotika, ni ukugira ngo nanjye muzi impano yanjye n'abandi babibonereho bagenda niba bishobora babikora. Ariko nyine bamwe baba barimo baravuga ati uyu ntabwo ari umukobwa, ubikora gute? Bakumva babishaka, nababwira ngo baze twitoze bamwe nyine bitewe n'imikino, ukaza rimwe na rimwe abandi bakagenda. Ku bakobwa hari igihe wazambaye abahungu bo nabona ukuza nyine wambaye nk'agasuti nyine kagufashe ahantu hose, gafite n'amaboko afunze gutya nyine kagufashe kameze nka kora, hanyuma ukitwaza n'akantu k'agatapi nyine koroheje, atari igitapi kinini, nta kindi kintu nyine winjizamo, jirana ibyo ngibyo, nta bintu by'inkweto zifunze, kurana ibirenge nayo. Gusa Miss Rwanda se ntiyabikoze nyine, yatumye n'abandi nyine, harimo ndabizi hari ababifuje kubijyamo, rero nagira ngo nanjye mbundi na perezida nawe yabibonye, hari igihe ashyiraho uti reka haba amashampiyona nyine bahatane nyine, cyangwa utubohereze hanze. Harimo benshi bafite impano nyinshi, nanjye nari nzi ko nzazamura karate, nanjye nkaba icyamamare muri karate, gusa nyine nahisemo uyu nguyu. Nakuze nshaka kuzaba umusirikare wundi cyambere, ariko akazi nteganya icyo nshaka kuzakora, kuzajya nyobora nyine